urakaza neza kuri YouTube channel yacu. Hari message ya mfite uyu munsi, ndagira ngo ubanze wumve mu ijwi ryanjye gukoresha. Ngiye kukubwira muri message ya Yesu Kristo ashaka kumenya ubabaye uremerewe. Ariko mbere y'ukurenga hano kugira ngo wumve iyo message Yesu Kristo agufitiye uyu munsi, ndagira ngo usige ka like aho hasi, ndetse ugende ushyize no muri commentaire uvuge ngo Yesu ndagukurikiye, maze tugende reka wumve message Yesu Kristo agufitiye uyu munsi. Yesu aragira ati, mwana wanjye nkunda, ndakubona, ndabona umutima wawe, ndabona intekerezo zawe, ndabona inzozi zawe, ndabona urugamba uri guhangana narwo. Ndagira ngo umenye ko urakunzwe, ndagukunda birenze urugero nuko wabasha kubitekereza. Birashoboka ko utazajya ubyumvamo buri gihe cyose, ariko ndikubwe nawe buri munsi. Uyu munsi ndashaka kuvugana n'umutima wawe nkuko buri munsi muramvugana n'abana banjye. Uburi ku rwego rwo mu buzima bwawe, buri mwanzu wose wafata wagira umumaro. Ndabizi siri kugushyira mu merekezo menshi atandukanye, ariko ndashaka kukuyobora nkuyoboje urukundo n'ubwenge. Ndagira ngo nkuyoboze urukundo rwanjye n'ubwenge nk'uko nabisangije ibinyejana byinshi kugeza uyu munsi. Uru rukundo nkukunda ahubwo rugera ahantu hose, ndetse no mu gihe ibintu bikomeye no muri cyagiye bishe kuba byagutwara ibintu byinshi mu buzima bwawe. Ufite byinshi byo gutanga, ariko ntugire ubwoba bw'ahazaza, ntugire ubwoba bw'ejo. Ndabiza ubuzima hari igihe wumva ibintu byagucanze. Ahazaza hawe, imigambi yawe, ibintu utabasha kubikontrola. Ariko mwana wanjye, ntabwo waremewe kugira ngo ibyo bintu byose ubyitwaze wenyine muri iyi si ku ntugu zawe. Nyizera, ejo hose nzahitaho, ndagufite. Ubaho ubuzima bwawe uyu munsi, ubeho mu buryo bukwiriye akakanya, kuko ufite imbaraga zihagije zo kubaba muri uyu mwanya. Uko byaba bimeze kose, nzagendanana nawe no mu bihe bikurikiraho. No aka kanya turi kumwe, wikubuka, wigira ubwoba. Mbere na mbere banza ushaka ubwami bw'ijuru. Mwana wanjye, mukobwa wanjye, birashoboka ko waba wibaza ibyo ndi kukubwira icyo bisobanuye. Icyo bisobanuye ni ukubaho ubana n'umutima wawe kandi witaye ku byiza. Icyo ni cyo cy'ukuri, ukita ku byiza, ku kuri, ibikwiriye. Niwita ku bintu byiza bifite umumaro, ukita ku mibandire yawe n'abantu, imico yawe, intego yawe. Ndetse ndabizi ko isi izagerageza kugushuka, ikagerageza kukuyobya, ikagerageza kukurangaza, igerageza kukumvisha ko ukeneye gukurikira ibintu bizaguteza imbere. Uko uzashaka kugira ubwamamare, uzashaka gukira, uzashaka kwishima. Ariko nagira ngo ubanze umenye, amahoro nyayo, umunezero nyawo, ubonera kuko wanshatse, ubonera muri njyewe. Ibintu byose bizajya mu buryo nuramuka uje iwanjye. Gira amahoro. Rimwe na rimwe hari igihe ugira urusaku mu mitekerereze yawe, rubasha kuba rwagushyira hasi, ariko gutuza ku ijwi ryanjye nibyo byonyine bitanga amahoro nyayo. Amahoro nyayo niyo mpano ntanga. Ntabwo ukeneye gukora ibintu byinshi kugira ngo uyabone. Ntabwo ari ngombwa ngo uyarwanire, ahubwo urayakira. Niwumva ufite ubwoba, ukumva uhangayitse, uzajye wibuka amagambo yanjye. Ntugire ubwoba, ndi kumwe nawe kandi buri munsi. Ubwoba ntabwo ari wo mugabane wawe, kwizera ni wo mugabane wawe, kandi ni nayo mahoro ntanga. Reka ngire ikintu nkubwira bwana wanjye, uzababarire, nibwo nawe uzababarirwa. Ndabizi ko babarira umuntu wakubabaje hari igihe wumva bidashoboka. Kubabarira ntabwo biba bireba wa muntu wundi cyane, ahubwo ni ukugira ngo ubanze umutima wawe ubohore. Niwumva ufite uburakari n'inzika n'uburibwe muri wowe, ibyo byonyine bizabasha kugushyira hasi ku giti cyawe, bikushyira hasi. Bireke bigende, uwo mubabarure kugende. Babarira nk'uko nanjye nakubabariye, kandi ubikore, wongere ubikore, wongere ubikore. Nta kondisiyo ufite, nibwo uwo mutwaro wose ukuriho uzabasha kukuvura.
kuvaho ngwino nsange wowe urushye wowe uremerewe ndaguha ndakuruhura mwe murushye nabaremerewe nibuze ndabaruhura ntabwo mugomba kuba uri mwe mwebwe mwabyikorera ubwanyu ndi hano niteguye kubaha imbaraga mu gihe ntazo mufite mu gihe wumva ntacyo sigaranye muze muruhukire muri nge reka mfate guhangayika kwanyu ibibaremereye byose kunanirwa kwanyu urukundo rwanyu rurubuze kubabatura ibyo mutabasha kwigezaho maze muhagarare mutabasha kunyeganyizwa mwiteguye byose muze muruhukire muri nge nimusaba muzahabwa rimwe na rimwe hari igihe wumva usa nkaho utazi nawe ibyo gukora aho kujya utazi nibyo n'uburyo wakivana muri ibyo bibazo uri gucamo ariko reka nkubwire uzansabe nzanira ibyo bibazo byawe ubizanane kwizera kukurankeneye ntugire ubwoba bwo gusaba ubufasha njyewe Yesu Kristo ndakumva nzagusubiza mu gihe cyanjye mu buryo bwanjye birashoboka ko buri munsi bitazajya bigenda nk'uko wenda ubishaka cyangwa se ubitegereje ariko nyizera nkora ibintu byose kandi mbikorera kugira ngo umererwe neza ndabizi hari igihe uzumva usa nkaho byose bitari kugenda nk'uko ubyifuza hahandi uzatangira kwigereranya n'abandi ukumva uri munsi yabo ariko umva ibyo nkubwira ntuzacira abandi urubanza buri muntu wese urugendo afite kuri iyi si ruratandukanye ntabwo uhamagariwe kugira ngo uzamere nk'undi muntu uhamagariwe kugira ngo uzabe wowe ubwawe ku giti cyawe wihariye muri ubwo buryo umuntu wese naremye namuremanye urukundo n'intego wikangiza igihe ucira abandi manza kandi wigereranya n'abandi ahubwo kugira ngo ugeranye n'abandi batere imbaraga ubazamure ubona abandi kandi ubabonere mu maso y'urukundo ujye urebera abandi mu maso y'urukundo ikindi icishe bugufi nk'umwana muto kwicisha bugufi si ugutekereza ko wowe ubwawe ntacyo umaze mwana wanjye mukobwa wanjye ahubwo ni ukwibona ubwawe ukibona nk'aho uri umuntu wa nyawe kandi urakunzwe uhawe agaciro uratoneshejwe ibuka n'abandi bose nabo ni uko bimeze barakunzwe baratoneshejwe n'aba agaciro uzajye ufata abandi ubafatane urukundo kandi ububahe ubereke imuhe n'ubuntu ntabwo ari ngombwa kugira ngo wereke ko ukwiriye byinshi uri umuntu w'agaciro ariko usa nkaho uri kwereka abandi bantu ko barenzeho kuko kuba ufite ibyo ukwiriye ibyo byose biva kuri njyewe umuntu nagusaba ubufasha uzakora iyo bwabaga ukora ibishoboka byose umufashe kandi ntuzigere wifata gufasha umuntu uzabikorane n'umutima wawe wose uzajye utabara abandi ibyo byose n'ujye ubikora uzajye usa nkaho ubitekereza nkaho ari njye uri kubikorera yaba ari inshuti yawe ugukeneye yaba n'undi muntu utazi yewe yaba ari n'undi muntu bigoye yuko uwo muntu wamukunda cyangwa yaba yaraguhemukiye bose bereka urukundo mu gihe ufite umwanya byose bikore no mu gihe icyo ari cyo cyose bikenewe nawe ibyo uzabyakira mu gihe gikwiriye wakira umunezero uva kuri njye reka urumuri rwawe rumurikira abandi mwana wanjye ni wowe rumuri rw'iyi si ni wowe ubasha kugaragaza urukundo rwanjye mu bandi ukuri kwanjye ubuntu bwanjye wihishuriwe komera mu kwizera garagaza impuhwe zawe ubupfura bwawe ubunyangamugayo isi ikeneye urumuri rwawe kuruta uko wowe wabimenya nuramuka utangiye kumurikira abandi ubafasha n'abandi nabo bazatangira nabo kubona inzira ikwiriye wigira ubwoba wowe izere ubwoba nibukomanga buri munsi ku muryango wawe nk'ibisanzwe
Kwizera niko konyine kuzabasha gukomera, kukabasha kugukomeza. Niwumva ufite ubwoba busa nkaho buri kukwinjirana, uzibuke ko ndenze ubwo bwoba bwose. Buri kibazo cyose, buri mbogamizi yose, uzizera amasezerano naguhaye. Wizere ko ntazigera nkureka. Sinzigera nkuhana. Kuko ndagufite. Ishime kandi unezerwe. Ubuzima ni impano, cyane no muri bya bihe bigoye. Haba harimo ibintu byiza wabona, ubuntu bwiza bwanjye buraboneka, umunezero wawumva no mu gihe bigoye. Ntuzemere guhangayika ku isi kukunaniza ngo kukwiba umunezero. Uhitamo kunezerwa, uhitemo kubona ibyiza, uhitemo kunyurwa. Ibyo bizahindura umutima wawe. Ukorere ibyo ushaka ko bikorerwa wowe, ubikorera abandi. Ufata abantu uburyo nawe wifuza ko bagufatamo, ububahe, ubereke impuhwe, urukundo. Ubwo nibwo buryo buzabasha guhindura ubuzima bwawe, atari we gusa n'abantu bakwegereye, ndetse n'umutima wawe. Gira impuhwe, gira imbabazi. Kugira imbabazi byerekana kwerekana impuhwe, cyane cyane no mu gihe uwo muntu atabikwiriye. Bisobanuye ngo kwerekana ukamwereka ubuntu biroroshye kuba umuntu yagira inzika, ariko muri icyo gihe wari ukwiye kugira inzika ukagaragaza urukundo. Gira imbabazi nk'uko nawe nakubabariye. Mu mbabazi niho uzabonera gukira, wowe ndetse n'abandi. Reka umutima wawe ntugorwe, mukundwa. Iyi si zabamo ibibazo byinshi. Birashoboka ko rimwe na rimwe uzumva usa nkaho utiyizeye mu bihe runaka, cyangwa se utanyizeye, ariko amahoro yanjye aratandukanye. Nta kintu na kimwe ashingiyeho, ntabwo ashingiye bitewe n'ibihe uri gucamo. Amahoro yanjye ahora ahari. Ntabwo ashingiye no mu gihe ibintu byakomeye kuri wowe cyangwa se wishimye. Amahoro yanjye araguma, arenze ibyo byose, ndetse ararama, ndetse n'ayawe. Reka ubwo bwoba bugende, ibyo biguhangayikishije. Nyizera, nkurikira. Birashoboka ko byaba bisa nkaho bigoye kuri wowe, ariko ndi kugutumira kugira ngo ubeho ubuzima bw'intego. Unkurikira. Ntabwo bisobanuye ko kunkurikira bizoroha, ariko byuzuyemo igisobanuro. Igisobanuro gikomeye cyo kuba wanyizera, kabone n'igihe inzira ziri imbere yawe ubona zigomeye. Bisobanuye ngo ni ukubaho ufite urukundo, ukabana n'urukundo kandi n'umurava n'icyizere. Mukundwa, reka nongere nkubwirire ijambo. Genda amahanga yose wigishe ubutumwa bwiza, kandi bose uzabagire intumwa zo kumamya. Ugomba kuzavuga inkuru yawe ukayisangiza abandi, kwizera kwawe, urukundo rwawe, kandi ukazabura umuri rw'isi isi yose ikeneye. Ntugire ubwoba bwo kumamya, ntugire ubwoba bwo kuvuga ibyizero n'icyo wizeye. Birashoboka ko buri munsi utazaba uvuga amagambo akwiriye, ariko nyizera, ubuzima bwawe ni mesaje yo kubaho, kandi ishoboye kwerekana abandi bantu bakabasha kumbona biciye muri wowe. Nuko rero mwana wanjye, mukobwa wanjye, ntabwo muri mwenyine, ndi kumwe namwe kugeza ku mpera z'ibihe. Aya niyo magambo agomba kwinjira muri roho zanyu. Reka nkuyobore, reka aya magambo akuyobore, aguhumurize, aguhindure, ndetse buri munsi akwereke uburyo cyukunzwe buri munsi. Uwo yari Yesu kubwira, ntugire ngo yari William, ni Yesu kubwira. Uwo yari amagambo ya Yesu Kristo nakubwiraga, aguhumuriza, akubwira. Ntugende muri komantari rero utagize uti niyemeje kugukurikira, niyemeje kuba urumuri rw'isi, ndagushimiye mwami Yesu Kristo. Ibi ntugende muri komantari utabivuze. Iyi yari amagambo ya Yesu Kristo akubwira, wowe ubabaye, uhangayitse, wowe rimwe na rimwe wumvaga ko Yesu ari kure yawe, cyangwa se wumvaga uhangayitse. Ujye wumva aya magambo buri munsi, aya yagufasha, kandi Yesu ari kukubwira. Birashoboka ko buri munsi uhora kubwira Imana, ubwira ati mwami Imana mvugisha, Yesu nyiyereka, mbwira ibi ngibi, dore none havuganye nawe, arakubwiye.
wumvisha amagambo akubwira. Nugenda udakoze subscribe na like kandi ifite wayisharinga n'undi muntu ugafasha nawe gutanga ubutumwa bwiza. Kandi nize ariko message irimo hano wayumvisha icyo Yesu Kristo akubwira, kugomba kuba urumuri rw'isi, ukagaragaza urukundo n'impuhwe, ukababarira, ukaba umuntu ugomba kumurikira abandi bantu kugira ngo Yesu batangire kumukubonamo, babone ko ufite Yesu muri wowe. Imana ibahe umugisha kandi bagure.